Nk'uko mubibona, aha tuje n'ahandi tuje. Nawe uri bugisha. Mama iwe, mwandetse nyamara ko ari inkuru nishakiraga yonyine. Ntabwo turashaka amaraso yawe yonyine. How many times would they tell you? Uko bigaragara, ishobora kuba ariyo nkuru ya nyuma ntaye. Jenari Ndahiro Valens Papi, umuzimu agiye kurya. Nk'uko mubibona, aha tuzindukiye n'ahandi ni muri rigori. Iyi ni rigori, iyi ikaba buroke sima. Aha hantu ikintu kihatuzanye nta kindi, tuje kwiga ku kibazo cyaho gikomeje kuvugwa ngo hari inzu ihaba ibamo abadayimoni. Muva imbere ya televiziyo yanyu. Jesus! Ndamufashe, uyu ni umuturage mwiza utwemereye kuduhereza inkuru. Cyakoze baza so wanyu tena. Urayiduhereza, urabeshya. Ndayigura inkande. Ndahiro Valens Papi. Wajya kwibaza papa. Atubwiye ko agiye kuyiduhereza, ariko mu Kiromani niko bivuze, utagira ngo yanukaga kuko twahita duserera. Ndemera kuyigura. Atwemereye kuduhereza inkuru rwose, nta kintu tumugize. Ikibazo turi kugenda tubaza abaturage ba hano, turi kubabaza ku nzu ikomeze kuvugwa aha ngaha ko ibamo abadayimoni cyangwa se abazimu. Wowe waba uyizi? Oya papa, barabeshya. Hano mpamaze imyaka 2, sibyo? Mpatuye. Aba bazimu rwose bari kuvuga, keretse nimba ari ab'iwanyu. Atangiye kubizanamo ibintu byo gusererezanya n'ibindi nkabyo. Ubu mubonye mukubise njonogo mwagira ngo ntayanjye. Abazimu bahaba ntabo. Uyu mugabo ashobora kuba azi ko ducitse, ariko igihe nzongera guhurira nawe nzamucamo kabiri. Ndavugisha ukuri, ugume imbere ya televiziyo yanyu, iki kibazo turakigaho mpaka tukiboneye umuti. Nk'uko mubiba, ushobora gukenera kugenda ugahita urya ibuye ry'umutwe. Ry'amabuye se? Njyewe ndi nuza, ndi imihanda ngamabuye nkande we. Uyu muturage bisa nkaho atagira n'ubwoba. Iri buye ndarikunoba niba udashaka kuduhereza inkuru. Ha, mbigenze ne se nyine? Atwemereye kuduhereza inkuru rwose. Iyi nkuru tugiye kumubazaho nawe ni nk'iya mugenzi we twabajije mbere. Iyi nzu ikomeje kuvugwa hafi aha ngaha ngo yabibamo abadayimoni, urayizi? Inzu, papi, ndabigutuye nanjye ubwanjye. Iyo nzu ahubwo nari nzi yuko wabimenye kera, none ubimenye ubu ngubu. Yego. Nanjye ndabizi neza, mu myaka 358 n'ibice mirongo, ntabwo nyibyibuka neza ko ni myinshi y'igihe navukiye. Navutse ibyo bintu mbihasanga. Noneho njyewe baravuga ngo agenda nijoro gusa, na ku manywa ku nkuba bya bindi bita ngo ni amazuba, ni izuba zuba. Izuba rimwe ry'igikatu ryagutera rikakujugunyamo hariya mu mazi. Umva, ntabwo batinya. Ubwo urazi ibyo wigira bahakugejeje, wankangangure munini, wabakangure munini, byaguterura bikakuzamura. Hey, ugira ngo wabikira, uba ugira ngo ni nk'imashini iteruye Scania, bya imodoka imwe birebire cyane. Urabiruta se? Oya rwose, ahubwo ndi kwibaza, sa nk'usobanurira umuntu uri kuyireba cyangwa se umuntu uri kutureba, umubwira ukuntu iyo nzu imeze. Uramutse uyigezeho imeze nk'ikira. Buriya niba warigeze kubona bya bintu bita ibyobo, niko babyitara, cyangwa umutemeri w'inkanga, nayo niko imeze. Uramutse uhageze wahaca byonyine, aho ngo ugendere mu n'ijisho gutya gusa, ryahita rishyira rigahuma. Noneho nkawe rero, nk'ibyo ngibyo byose byawe ndeba binini. Birakomeye kuhagera, ariko ni hahandi nk'umunya. Umunyamakuru wanjye, ndagerayo ndebe. None se ni ikihe kintu kindi giteye ubwoba abantu? Ikindi kintu ngiye giteye ubwoba nzi gikunda kuhaba, kandi nanjye byambayeho, byarankaraze bimvuna amagufwa y'umusatsi. Wowe wari wahagarara ku giti ukaguruka nk'amababa kandi ntayo ugira? Warasimbuye agacobo k'imberebere wese urabizi. Nawe ubwawe runini uzaba ugenda ngo wa rero wirebe. Mukomeze mukurikirane televiziyo yanyu, ariko abadayimoni we. Nk'uko mubibona, aha tuje n'ahandi tuje numvishe ikintu kinyuraho, ariko nta kinkuru. Turakomeza tuyitere. Mama we, mukomeze mwitarire inkuru yanyu, ndatashye. Mama we, ibintu bavugaga ntabwo ari ukubeshya, ahantu hari abadayimoni koko. Byanditaye. Jesus! Jesus! Nawe uri mugisha. Mama we, mwanditse nyamara ko ari inkuru nishakiraga yonyine. Ntabwo turashaka amaraso yawe yonyine. How many times would they tell you? Uko bigaragara, ishobora kuba ariyo nkuru ya nyuma ntaye yenari ndahiro Valens Papi, umuzima agiye kurya. Ariko se noneho wowe kuri kurira wabaye iki? Nta muntu wanze gukora sub. Yanze kuyikora se? Ndabona yanze gukora na like.